Nshuti muvandimwe, dukomeje kurebera hamwe ihumure rikomoka mu byanditswe byera. Muri iki gihe twibuka jenoside yakorewe abatutsi, tubwira abayirokotse ngo muhumure, mukomere, dufite Imana iduhangayikira. Amagambo tugiye gukomeza tuganira muri uyu mugoroba aragira ati: muhumure, dufite Imana iduhangayikira kandi itajya ibura uko ibigenza. Uyu mugoroba turarebera hamwe uko Imana itabura uko ibigenza, itwitaho mu bihe byose Satani yadutandukanije n'abacu. Turigira ku mateka ya Yosefu dusanga mu gitabo cy'Itangiriro, turebe ukuntu yageze mu bihe bikomeye ariko Imana ikabana nawe. Tubanza gusoma bimwe mu byavuzwe ku mateka ya Yosefu nk'uko tubibona mu Itangiriro igice cya 37, umurongo wa 12 kugeza wa 29, ndetse turaza gusoma no mu gice cya 45, umurongo wa 1 kugeza wa 14, maze turebe amagambo twakuramo yadufasha muri uyu mugoroba. Itangiriro 37 ku murongo wa 12 akavuga hati: bene se bajya kuragira umukumbi wa se i Shekemu. Isirayeli yabwiye Yosefu ati: bene so ntibaragiye umukumbi i Shekemu? Ngwino ngutume kuri bo. Nawe aramusubiza ati: ntuma. Aramubwira ati: genda umenye yuko bene so ari amahoro n'umukumbi yuko ari amahoro, maze ugaruke umbwire. Nuko aramutuma, ava mu gikombe cy'i Heburoni agera i Shekemu. Umugabo amubona azerera ku gasozi. Uwo mugabo aramubaza ati: urashaka iki? Aramusubiza ati: ndashaka bene data, ndakwinginze mbwira aho baragiye. Umugabo aramusubiza ati: baragiye kuko numvise bavuga bati tujye i Dotani. Yosefu akurikira bene se abasanga i Dotani. Bamwitegera akiri kure, bamugira inama yo kumwica atarabigira hafi. Baravugana bati: dore Karosi araje, nuko nimuze tumwice, tumujugunye mu rwobo rumwe muri izi zacukuriwe kubika amazi, tuzavuge tuti inyamaswa y'inkazi yaramuriye, tuzamenya inzozi ze uko zizaba. Rubeni arabyumva, aramubakiza, arababwira ati: twe kumuhwanye, kandi ati: mwe kuvusha amaraso, ahubwo mumujugunye muri uru rwobo ruri mu butayu, ariko amaraso yanyu ye kumubaho. Kwari ukugira ngo amubakize amusubize se. Yosefu ageze kuri bene se, bamwambura ya kanzu ndende, baramufata bamujugunya mu rwobo, kandi rwarimo ubusa, nta mazi yari arurimo. Bicazwa no kurya umutsima, bubuye amaso babona itara ry'Abishimayeli bavuye i Galeyade, bagenda bafite ingamiya zihetse imibavu n'umuti womora w'ishangi, babijyana muri Egiputa. Yuda abwira bene se ati: kwica mwene data no guhisha amaraso ye byatumarira iki? Nimuze tumugure na bariya Bishimayeli, amaboko yacu ye kumubaho, kuko ari mwene data, tukaba akara kamwe. Bene se baramwumvira. Hahita Abamidiyani batundaga, bakurura Yosefu, bamukura muri rwa rwobo, bamugura na ba Ishimayeli ibice by'ifeza 20, bajyana Yosefu muri Egiputa. Aha twumvise inkuru, umugambi utari mwiza, umugambi warimo ubugome, abavandimwe bagambanira uwo bavukana akara kabo, amaraso yabo, bigira inama yo kumugirira nabi, babanza kugambirira kumwica, ariko Imana ikinga ukuboko, bafata umugambi wa kabiri wo kumugurisha, wo kumujugunya mu rwobo,
ari muzima. Umugambi wa gatatu uba wo kumugurisha, bamugurisha mu Bishimayeli. Abishimayeli twibuke yuko ari abakomoka kuri Ishimayeli, nawe akaba mwene Aburahamu. Mu gice cya 45 umurongo wa mbere kugeza wa 14 amateka arakomeza akatubwira ngo Yosefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo bahagararanye bose, ahubwo avuga cyane ati nimusohore abantu bose bambise. Ntihagira umuntu uhagararana na Yosefu yirondorera bene se. Aha ni cya gihe bene se bari bamusanze muri Egiputa, yarabaye umutware. Atera hejuru ararira, abanyegiputa barabyumva, abo mu nzu ya Farawo barabyumva. Yosefu abwira bene se ati ndi Yosefu, data aracyariho? Bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura, kuko bahagaritse umutima no kuba imbere ye. Yosefu abwira bene se ati ndabinginze nimunyegere. Baramwegera, aravuga ati ndi Yosefu mwene so mwaguze ngo njyanwe muri Egiputa. None ntimubabare, ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino, kuko Imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Inzara imaze imyaka 2 mu gihugu, hasigaye inzara imaze imyaka 2 mu gihugu, kandi hasigaye indi myaka 5 batazahingamo ntibasaruremo. Kandi Imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho, mugire icyo musiga mu isi, ibarokoze gukiza gukomeye. Nuko none si mwe mwanyohereje ino, ahubwo ni Imana, kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose. Nimwihute muzamuke mujye kuri data, mumubwire muti umwana wawe Yosefu ngo tukubwire yuko Imana yamugize umutware mu Egiputa hose, manuka umusange ntutinde. Kandi uzatura mu gihugu cy'i Gosheni, umube bugufi, wowe n'abana bawe n'abuzukuru bawe n'imikumbi yawe n'amashyo yawe n'ibyo ufite byose. Kandi ngo azakugererayo kuko hagisigaye imyaka 5 y'inzara, we gukenana n'inzu yawe n'ibyo ufite byose. Kandi murirebera na mwene mama Benyamini arabireba yuko ari jye ubyikuriye mu kanwa. Kandi muzabwire data icyubahiro cyanjye cyose mfite muri Egiputa, muzamubwire ibyo mwabonye byose, kandi muzatebutse data mumuzane ino. Yosefu ahobera mwene nyina Benyamini, begamiranya amajosi ararira. Benyamini aririra ku ijosi rya Yosefu, asoma bene se bose abaririraho. Nyuma bene se baganira nawe. Hari amasomo menshi rero twakwigira mu mibereho ya Yosefu, ariko muri aka kanya reka dufatemo makeya. Icya mbere mu byo tumaze gusoma mu gice cya 37 n'icya 45, Yosefu icya mbere tubona ni uko yagambaniwe n'abo bavukana bene se. Ni ikintu kibabaza kugambanirwa n'uwo muvukana. Bene se bakoreshejwe n'ishyari, bamugiriye ishyari kubera inzozi yarotaga, akazibarotorera, bagatekereza ko azababera umutware, bituma bagira ishyari, bibagirwa isano bari bafitanye, ahubwo bahitamo kumugirira nabi. Gusa Imana yarahagobotse, ikinga ukuboko, umugambi wabo wa mbere ntiwagerwaho, ariko ibindi bya kabiri barabikoze. Ntabwo ibyabaye kuri Yosefu tubibona bijya gusa n'ibyabaye n'ibyo twabonye mu Rwanda nanone, aho abavandimwe bagambaniye kandi bakica bagenzi babo. Nyamara Imana yo yakoze bishoboka byose, irokora Yosefu, iramurinda, ari kure y'umuryango n'abavandimwe,
mu gihugu cy'amahanga, ariko Imana yarahabaye. Yari inkuru ibabaje kuri Yosefu, umwana mutoya, kubona agurishijwe n'abavandimwe be, akava iwabo atazongera kubona abavandimwe be, ntabone Benjamin bavukanaga, ntiyongere kubona na papa we wamukundaga cyane. Mu by'ukuri cyari igikorwa giteye ubwoba kandi kibabaje, ariko iyo Mana itabura uko ubigenza yabaye hafi. Waba hari nawe warasigaye wenyine mu muryango wanyu, nawe ntiwihebe. Imana yabanye na Yosefu, nawe irakuzirikana. Yosefu yagize umugisha igihe yari mu Egiputa, ariko anahagira ibibazo nk'uko tubizi. Muri aya mateka ya Yosefu harimo n'ayo tutasomye. Nyamara kuko umwuka w'Imana yari muri we, ibyo Satani yagambiriye byose byaratsinzwe, ntabwo yabigezeho. Mu buzima tubamo muri iyi si duhura na byinshi bidushengura umutima. Uyu munsi waba warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko Satani akongera kuzana ibindi bibazo nabyo bikuremereye. Muri byose Imana ntijya ibura uko ibigenza. Komeza kwizera kwawe, ihorana umuti, ntabwo ijya ibura ibisubizo. Ibyawe nabyo izabibonera umuti, izabikemura. Yosefu yagurishijwe na bene se, akurira mu gihugu cy'amahanga, ariko Imana burya koko nk'uko Bibiliya bitubwira, ni se w'imfubyi, ikaba umugabo w'abapfakazi. Imana yarahabaye igihe atarari iwabo imbere ya se. Yabereye Yosefu umubyeyi mu gihugu cy'amahanga, imubera umuryango, imubera amaboko, imubera byose mu mahanga. Nta gakuru ka se, nta n'agakuru ka bene se yashoboraga kumva no kugira icyo amenya. Mu gice cya 45 naho nk'uko twabibonye, Yosefu yongeye guhura na bene se, naho hari amasomo akomeye twigiramo. Yosefu ntabwo yituye bene se ibyo bamukoreye. Yarabababariye bataranamusaba imbabazi, arabababarira, arabasoma. Ahangaha Yosefu ashushanya imbabazi n'urukundo Imana igirira abanyabyaha twese muri rusange, itubabarira tutaranasaba imbabazi. Igikorwa Yosefu yakoze gisa na cyane tubona mu mugani w'umwana w'ikirara, aho umubyeyi yabonye wa mwana we akiri kure, akamumenya, akamusanga, akamuhobera, akamusoma. Imana nayo rero yakomeje kwita kuri bene se ba Yosefu, ituma bakira izina rikomeye, ituma bakira inzara ikoresheje Yosefu. Imana yakomeje kwita kuri bene se ba Yosefu, ituma bakira inzara ikoresheje Yosefu. Uretse ibyo, yakomeje n'isezerano yagiranye na Aburahamu na Yakobo. Abamukomotseho ko ari 12, harimo abagambaniye Yosefu, nabo bitirirwa umuryango w'Imana, ku buryo natwe bizera mu bya mwuka tubarirwa mu miryango 12 y'Abisirayeli, no mu mateka ya Bibiliya mu buryo bw'imvugo shusho. Murabona ko Imana nayo yababariye aba bavandimwe ba Yosefu. Indangagaciro yo kubabarira rero tuyibona kuri Yosefu, tukayibona no ku Mana. Ni indangagaciro ikomeye cyane, natwe turayikeneye. Bigatwibutsa agaciro ko kubabarira. Ibyabaye muri iki gitekerezo bitwibutsa agaciro ko kubabarira. Yosefu yababariye abamugurishije, natwe tubasha kubabarira abaduhemukiye, abagize uruhare muri Jenoside yahitanye abawe. Nawe wababarira nk'uko Yosefu yababariye bene se. Imbabazi ni ikintu gikomeye, imbabazi zirarema, ubuzima bukaba busha, kubabariye no kubabariwe. Imana ni nyembabazi, yaratubabariye muri Yesu Kristo, itubwira ko natwe dukwiriye kubabarira abandi. Muri uyu mugoroba reka Imana yuzuze imitima yacu urukundo, itubashishe kubabarira natwe abaduhemukiye. Ariko nanone muri uyu mugoroba dukomeze kwizera Imana no gushyira ibyiringiro byacu muri yo. Mu bibazo duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, itubera igisubizo. Ni Imana itabura uko igenza. Imitima ibabaye muri iki cyumweru twibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi,
turongera kubabwira ngo hari Imana yo kwiringirwa, Imana ya Yosefu yamurinze igihe yagambaniwe akagirirwa nabi n'abavandimwe be, ariko Imana ikagoboka nawe ikuri hafi. Reka urukundo rw'Imana rukomeze guhumuriza imitima ishavuye muri iki cyumweru, mu izina rya Yesu, amen.